ya perezida nubundi abari umwami ego buri ya perezida abari umwami kuko buryo aba afite inshingano zikomeye zo kurebera igihugu n'abaturage be ariko nanone narimo nje nkubwira nyine message none ahapa imanutse nubu hano mu kiganiro genda ushire umwami message imana ubwayo yategura vuza ati ku mipaka mbonye abamarayika bahazengurutse bagize gute kugira ngo barinde urwanda kugira ngo barinde urwanda ejo bundi tubona abantu barigaragambye ariko buriye hari iminsi ishizira ibyo bintu wenda tubi ninge iminsi wenda nabihere witegeko ni imana cyo igihe kiba cyageze ngo mbivuge ariko icyo navuga nyine muri ibi bihugu bisanzwe bitwegereye hagiye kuzabaho ubu umwami yakagombye kugira amakuru amenya biturutse ku hanuzi kandi akayo mu kuyikorera kwacu intego yacu ya mbere no gufasha abantu bakamenya amakuru avuye kuri yo nka gisekedi rero ni ibintu bisanzwe kuba agiye kuzavaho ntekereza yuko kandi buriya mpanura ibintu nseka mvuga ibintu nseka ariko kuko ibintu nge mvuga ni ibintu bindimo nge hari nge njya ntekereza ko ndimwe mu buhanuzi gusa kuko mba numva imana uburyo ubona zavaho ate mba kuvaho kwiwe kuva uko azavaho ntago ari byo bintu nshaka gutindaho no gusobanuraho detaiza nese ki imana ariyo ikenyiruza abami gakenyeza abandi imana isho ishobora gu irimika ishyira umuntu ku bwami ishyira umuntu ku ngoma igamukura igashyira wundi ubona ko niba giseke dashyigikiwe na Putin ubwo bose bari mu gatebo kamwe nyine n'abantu bombi ubwo ibihe byabo bari mu bihe bya nyuma ubwo ngubwo bombi na yagiye ivuga kuri iki gihugu n'amasezerano arimo arasohora kuko buriya nkunze kugenda mbivuga burya iki gihugu cyacu cy'u Rwanda gifite amasezerano akomeye iriya nama rero nayo ni igiye kuba igomezi kugaye hamagara abo bahanuzi bazo bazaha baze hano tuvugane baze tuvugane none kwemeza imana imwe yo gusengwa yo gusengwa mu gihugu ni iyi mu gihugu wo ntiyari yivanze muri politique yatanze inama muri politique yatanze inama muri politique irembo ryera TV irembo ryera TV twagiye ndagira ngo nongere mbasuhuze shuti bakunze birembo ryera mbifuriza umugisha w'Imana mbifuriza kugomeza kugira impagarike n'ubugingo ni wa mwanya rero nk'uyu ngwe twinjira mu kiganiro tukaganira tugasesengura ariko kandi turi muri cya kiganiro kitwa imboni y'umuhanuzi umuhanuzi ni umuhanuzi ureba kure ni umuntu ubona iby'abandi batabona akumva iby'abantu batumva wowe udukurikiye uri muri Amerika wowe udukurikiye kandi uri ku mugabane w'Uburayi uri muri Afrika ndetse muri bihugu bidukikije hari abantu bari hano za Bujumbura hari n'abandi hano za Kongo za Masisi warikare ndetse n'ahangaha rwose aha hirya ahangaha rwose za Bukavugoma mwese reka namwe tubasuhuze tubifurize kugomeza kugira namwe amahoro kandi no kwitwara neza mu gihe gisa nk'iki hanyuma reka none tunabwire n'abantu bari hano za Uganda ndetse tunaha ikaze n'abashyitsi barimo baza kudusura urujya n'uruza ku gihugu cy'u Rwanda byamaze kugaragara rwose ko igihugu cyacu ari ubutaka bwa Isirayeli neza neza Imana yahashyize icyicaro ku buryo bukomeye niyo mpamvu ari ibintu byiza reka nkwibutse wowe udukunda kandi watwemeye ukaduhitamo ugahitamo irembo ryera ukomeze kugira ubuzima bwuzuye ariko si cyo gusa kora subscribe ukore comment kuri iki kiganiro kandi ukore ibintu by'imbaraga Imana iguhezagire inkunga y'amasengesho yawe irakenewe kandi nawe turakuzirikana turi kumwe n'umuhanuzi rero ukomeye nk'uko mubizi kumubona ntibyoroshye esa naho mu profise muri iyi minsi kuko afite ingendo nyinshi zo kujya mu bihugu bikomakomeye ndakerekereza ko visa arazicaranye ariko n'agahe yaduhaye kugira ngo atubwire ibintu amaranye imyaka myinshi n'iminsi myinshi kuko yari amaze igihe mu masengesho arimo asenga Imana avugana n'Imana kandi Imana yamuhishuriye
ikintu gikomeye muri bihugu by'ibiyaga bigari hari ibintu bigiye kuhaba hari ibintu imana igiye gukora bikomeye niyo mpamvu tukurarika uze kubana natwe muri iki kiganiro ntutinde kandi ube hafi yacu ntidutinze nagira ngo nubundi tumuhe umwanya nyakubahwa prophète kaba umuhanuzi rwose ukomeye uri umuhanuzi navanga uri umuhanuzi mukuru kuko uhanuye igihe kinini hano igihe kinini mu byukuri kandi nkuzikera kandi ikintu nashimye nuko ibyo wagiye uhanura byose twagiye tubyisangamo wahanuye muri bibiri uvuga umuntu uzaba perezida akayobora iki gihugu uza guhanura ibintu bikomeye muri bibiri n'umunani uza kuvuga ibindi bintu bikomeye bijyanye no ku matorero n'itorero n'ibintu bizanyura n'umuyaga uzanyura mu matorero ibyo byose amaso yanjye yarabibonye nkwemera nk'umuhanuzi mukuru kuko wagiye uvuga mu gihe abantu basaga naho bacecetse turagusuye nk'irembo ryera ariko muri iki kiganiro cy'imboni y'umuhanuzi hari ijisho ubireberamo hari ijwi ubyumviramo mbere ko twinjira muri uwo mwanya ndagira ngo n'ubundi mubanze musuhuze abakurikiye Imana ishimwe nongeye kubasuhuza abakunzi b'irembo ryera amahoro y'Imana be muri mwe ari abantu benshi mwanyandikiye muri hirya no hino hari abanyandikiye muri Australia Imana ibahe umugisha hari n'abanyandikiye muri Amerika mwese Imana ibahe umugisha abakunzi b'irembo ryera Imana ibahe umugisha nkuko bisanzwe n'ubundi amazina bisanzwe ni Noke Sibomana menyerwe kuri prophète Enoch ndabizi neza ko Imana igiye gukomeza gukora imirimo ikomeye nkuko Imana nubundi na mbere hose yagiye ibigambirira Imana kuyimenya no gukora ubushake bwayo kuri twe nicyo kintu Imana adushyiriyeho gukomeza kwita ku bantu b'Imana gukora inshingano zishingiye mu gukomeza guhesha izina ry'Imana icyubahiro. Cyprien ndongeye ndanezerewe cyane. Gubwa neza. Ko Imana iduhaye andi mahirwe nanone nkaya yo kugera ku irembo ryera n'umugisha. Imana ibahe umugisha cyane. Amen. Turanezerewe cyane. Cyane kabisa. Nyakubahwa prophète turanezerewe natwe kuba mutwemereye kuduha uyu mwanya. Ndetse mukaba munawuhaye n'abantu bose bari ku isi badukurikiye hirya no hino. Turi mu kiganiro imboni y'umuhanuzi imboni y'umuhanuzi iki iyo tuvuze imboni y'umuhanuzi wumva iki nkawe ubundi mbyumva mu buryo bukomeye kuko ntasiyigeze ibaho idafite umuhanuzi uretse ko hari ibihe byagiye bibaho abantu bamwe na bamwe bagahishwa kumenya ko kumenya agaciro k'umuhanuzi ko umuhanuzi Iyo hariho kuvuga umuhanuzi cyangwa se imboni y'umuhanuzi. Ubundi umuhanuzi ni umuntu uba ufite kureba ibintu mu buryo bumwe ndetse n'ubundi. Umuhanuzi ashobora kurebera mu mwuka akumva akamenya ibihari. Umuhanuzi ni umuntu ushobora guhuza iminsi ndetse agahuza n'ibihe ndetse byose akabihuriza mu ki mukumenya ikiriho n'ikigiye gukurikira iyo rero numva imboni y'umuhanuzi mbibara ko ni umuntu uri imbere intambwe nyinshi mu mwuka mukuzanira amakuru abantu baba batazi kuko isi y'umwuka irimo ibirere byinshi irimo ibintu byinshi bitandukanye niyo mpamvu buri muntu wese ahava akagera biba ari ngombwa ko buri wese akenera iki umuhanuzi kuko hatabonetse umuhanuzi ni ibintu biba bigoye kugira ngo abantu bagire ibintu bamenya bivuye ku Mana kuko hagati y'Imana natwe abantu yahashyize ikintu gikomeye Yesu umukuza kwe yaje ku mpamvu zo kugira ngo tumenye ko hari umufasha uzaza ari we mwuka wera uwo mwuka rero w'Imana akenshi na mbere hose abahanuzi bakira umwuka yabazagaho ariko abubu
umwuka w'Imana adutuyemo Imana himbazo imboni rero y'umuhanuzi umuhanuzi abafite amakuru ava ku Imana kandi abahanuzi bo bahindura nibihe Imana ishimwe kuko Imana ishaka kugira ibintu byinshi ikora ku isi ikoresha abahanuzi numva rero muri make imboni y'umuhanuzi nijisho rireba kure nijisho riba rishobora kureba ibintu abandi bantu batareba ndetse hakabona no kumva ibintu abantu bigoye ko bashobora bo kumva umuhanuzi warabyumva umuhanuzi warabibona ari nayo mpamvu nyine umuhanuzi abahanuzi bagira uruhari runini mu kuzana amahoro ku isi bagira uruhari runini no mugubo abanateza isi ibyago kuko ibyo byose ni ibintu nububasha wabushingiye baduhabwa bishingiye mu ijambo ry'Imana tugarutse gatoya nyakuha profete mu kiganiro imboni y'umuhanuzi nini imikoranire y'umuhanuzi n'umwami iteye ite n'uburyo ni gute bahura bagahuza baka umwami n'umuhanuzi kuko abo bantu n'abantu bari connecte ubundi mwitangira ry'ibintu byose ibintu byose bigira inzego Imana yashyizeho urwego rw'abami ariko ishyiraho n'urwego rw'abahanuzi no kuvuga ngo yurebye urwo rwego uburyo umuhanuzi n'umwami babashobora kugira imikoranire hariho abami bashobora kumvira Imana biciye mu bahanuzi ariko hari n'abami bashobora kugoma ntibumve ibyo ndibaza ko byumvikana cyane ariko ubundi umuhanuzi n'umwami ubundi umwami aba yakagombye kumenya makuru biturutse ku muhanuzi cyane kuko uru rwego rw'abami n'abahanuzi ni inzego zimaze imyaka myinshi kuva mu itangira ry'iremwa ry'isi Imana yari yarashyizeho izo nzego n'urundi rwego rwa gatatu hariho umwami agomba kuba hariho umwami akaba hariho umutambyi umuhanuzi ariko iyo urebye muri ibi bihe usanga hari abami muri ibi bihe bo bigoye ko bashobora gukomeza guha agaciro abahanuzi kubera ko wenda batarumva neza umumaro w'umuhanuzi ku isi ndetse n'impamvu uyu mwuka w'Imana agihara gikorera mu bantu bera muri make rero imikoranire y'umwami n'umuhanuzi bakagombye kuba ari abantu buzuzanya kuko umwami yakagombye kugira amakuru amenya biturutse ku bahanuzi kandi akayubaha kandi umuhanuzi agahabwa agaciro kuko abahanuzi iyo yubirebye muri iyi minsi turimo turanyuramo usanga barateshejwe agaciro cyane ariko nanone bikaba bishingiye ku kuba hari abahanuzi benshi bagiye bibagirwa abo bari bo bagiye bibagirwa isoko bavomamo imbaraga noneho ntibashobora gukomeza kuba mu mwanya mwiza wo gukomeza guhesha iki Imana icyubahiro bikaba byatuma n'abami batabumva cyangwa bashobora no kuvuga abahanuzi bacu no kuvuga n'ibintu ntibizabe ariko muri ibi bihe dukeneye abahanuzi ba precise abahanuzi bavuga ibintu bikaba yes bavuga ibintu bikaba abantu bakabibona bakamenya ngo hari umuhanuzi wari wahanuye ibi bintu cyane n'umwami n'amakuru yamugeraho akavuga ariko mu gihugu cyanjye hari umuhanuzi buriya na mbere hose uribuka nka Elisa numwe mu bantu bamenyaga amakuru y'ubumana yihishe bikaba ngombwa ko yohereza message ikagera ibwami oya ndagira ngo ngubwire ko umuhanuzi bita Eliya na Elisa bafashije urwego rw'iperereza rw'igihugu mu kumenya amakuru ashobora kuba yakwangiza igihugu akukanagira ngo utakibagire mu byukuri ubundi abahanuzi n'abantu b'ingenzi n'abantu isi ikeneye n'abantu uretse ko nyine muri ibi bihe habayeho ikibazo mu bahanuzi habayeho ikibazo ntekereza ko ari uburyo bwo kudahabwa agaciro gakwiye ukabona ko hari abantu benshi bagiye bagira ibikomere ariko ibyo bikomere bakaba baragiye babiterwa n'iki n'abantu kuko muri ibi bihe yubireba neza usanga bigoye kugira ngo abantu babana n'Imana cyangwa se abakozi b'Imana abahanuzi ni ibintu bigoye kugira ngo wumve ko bateranye ngo bahugurane cyangwa se wenda nk'impuguru z'abahanuzi bumve zihari kubera iki
abahanuzi benshi muri bihusanga barabaye banyamwigendaho ku mpamvu z'uko no mu matorero bagiye babamo bagiye bakomeretswa cyane ubona ko no mu matorero n'urwego rusa naho rwagiye rusubizwa inyuma rutagira uhabwa agaciro reka ngaruka gato muri iki kiganiro shuti mudukurikiye muri ku irembo ryera kandi ijwi muri kumva ni Cyprien Hakizimana kuri kamera turi kumwe na Shema Patrick hanyuma ndashaka kubaza iki kibazo umutambyi n'umuhanuzi muri iyi minsi bakoranye bate umutambyi n'umuhanuzi muri bibiye ntago bahuje umutambyi ushobora kurema ingaruka mu bihugu barimo abatambyi muri bibihe birundanyirije ibintu byose kuruta uko bakibuka ku muhanuzi ahari kandi ari mu bana ari mu rwego rukomeye rw'ingenzi ku mana no gufasha nurwego imana yemera nurwego imana yemera nurwego imana inyuzamo umuyoboro ariko iyo bireba umutambyi n'umuhanuzi kuko buri umutambyi akunze gukorera mu mavuta ya hahise noneho umuhanuzi we no abahanuzi dukora live kuko buri mwanya ibirimo biraba kuko buri mwanya Imana biroroshye kituganiriza ikaduha makuru ariko kubera ko abatambyi bo muri ibi bihe bisa naho barwanyije n'abahanuzi cyane barabarwanya ariko nta kindi gituma babarwanya nuko abahanuzi bo twebwe turahari mu yandi magambo duhari nk'abantu bagomba gukomeza kumenya makuru ava ku Mana ariko ubona ko abatambyi birundanyirijeho ibintu byose yurebye umwanya agaciro cyangwa se kumuhanuzi imbere y'umutambyi ubona umutambyi ibyo bintu wapi ntago babyumva nizo ntambara ubuzina hari ari nayo mpamvu ubona ko akomeje kubaho ibintu byinshi abantu badahurizaho ni nayo mpamvu ubona hagenda habaho imvururu nyinshi mu matorero kudahuza abantu bagenda bacikamwe ibice sinzi nimba ubibona buri Imana ntago yungukira mu bwinshi bw'amadini sinzi nimba ubibona bene data namwe mujye mugerageza mu birebe ntabwo Imana yungukira mu gushingwa kw'amadini menshi kubera ko icy'ingenzi abantu baba bagomba gusa naho bitaho ni ugukora ubushake bw'Imana ariko bakabukora batagamije iki inyungu ahubwo bakabukora bagamije inyungu ishingiye ku kuba abantu bamenye iki Imana ariko wari mumbaza ku mutambyi ndetse n'umuhanuzi nakubwiye ngo urwo rwego rw'abahanuzi imbere y'abatambyi abatambyi bakoze amakosa akomeye bagiye bakora amakosa akomeye kuko ntago bagishoboye guhagarara neza ngo bahe agaciro abahanuzi banamenye ko ari abantu mwiremwa mwitangira ry'ibintu ari abantu nyine bari aho ngaho kandi ari urwego Imana igize ute yemera niyo mpamvu ubona abahanuzi benshi ari abakene nubahaye ituro byoroshye kugira ngo ajye kubasakuriza no kuvuga amagambo menshi ngo yafashije reka reka abantu bakwiriye guhindura imyumvire yabo kuko buriya na mbere hose buriya nta n'umuntu byabaga byoroshye kahura n'umuhanuzi nta tura afite ariko biroroshye kugira ngo uhure n'abantu barenga 50 cyangwa 100 bose baje imbokoboko nta n'ikintu na kimwe bazanye ariko wibuke ubwo indogobe zakishije zari zamaze kuzimira uwitwa Sauli yabajije umugaragu waramubaza ntari kubundi bite nta kintu na gito yadufite nta turo na rito yadufite nta bamenye uri hafa hanga nta muhanuzi uri hafa ndamuga ntari karahari Samuel arahari Samuel arahari ndese niki dufite twashyira Samuel buriya hari nabantu benshi muri bibi biri kwa bavuga ngo abahanuzi wenda bagiye babahanurira ibintu ntibibe ariko abo bantu abo bakristo baragize uruhare mu kuba barabujije aya masezerano gusohora kubera iki hari abantu baza ku Mana cyangwa baza mu butunzi bw'Imana bameze nk'abiba ariko iby'Imana ntabwo byibwa kandi iby'Imana birya barambije barambiye bamaze kugira ute bamaze kugenda wibuke ko umugaragu wa Sauli yaramubwiye ngo hari hara niba ari amadenariyo niba ari amasheke sinibuka neza ibihumbi bibiri aramubwira nti niyo yonyine ahari ariko nubwo ariyo yonyine ahari akaba ariyo dufite mu yandi magambo yaza kugirana menshi kurutaho yashoboraga kuyashyira Samuel nk'ituro noneho waramubwira uti naya yonyine tuyashyire Samuel tumugishirizemo witeka iki inama
bageze kwa Samweli, Samweli ngahita ategekwa kwegura iki kwegura imperezo imperezo yuzuye amavuta abwira Sawuli aramubwira ngo uririrwa ugira ibibazo bishingiye ku by'indogobe ubundi bya Isiraheli byose bibikiwe nde ko bibikiwe wowe ariko yamushyiriye iki yamushyiriye ituro ikibabaje muri ibi bihe abatambyi nibo baturisha bonyine nyine bakumva ko amaturo nibo bayaremewe nibo barimewe kuyarya ariko Imana burya n'ubundi ntabwo irya irira mu bantu bayo kandi burya sipiri umuntu wese ukora umurimo w'Imana abakwiriye guhabwa agaciro mbona n'abaririmbyi hari ikintu bakagombye ku kujya baronka kubwo umurimo bakora ariko uzasanga iyo birebye neza iyo birebye muri bibi usanga abatambyi baragiye bakora amakosa cyane akomeye akaba ari nayo mpamvu nje numva ko hari ibintu bikwiriye kugira ute bikwiriye guhinduka kugira ngo twongere tugaruke kuri wa mwimerere wo gukomeza kugendera ku mahame y'ubumana ndetse kandi hatariho ikintu cy'uburiganya kuko muri bibi warabibonye muri ibi bihe biroroshye ko abapasiteri barwanira ku ruhimbi wagiye ubibona warabibonye ko mu rusengero ushobora kwicara n'umuntu ariko ari we mwanzi wawe wa mbere uri ku buzima bwawe ugahagarara hariya cyangwa ukicara nka hariya ariko bikaba byoroshye ko abanzi bari ku buzima bwawe ari abantu bene so mu mwakagombye kuba muhuje mu buryo bwo kwizera kubera ko muri ibi bihe hari ibintu byinshi abantu bakwiriye guhindura hari ibintu byinshi abantu bakwiriye guhindura ariko muri make muri ibi bihe abahanuzi barababaye cyane barababaye cyane kuko ndimo ndabikubwira bene data turimo turabiganiraho ibi bintu ariko twakagombye kugira indi myumvire ndetse kandi tugakomeza gukora ibyo Imana igize ute ishaka urugero muri iyi minsi Imana hari ibintu byinshi irimo iragenda yerekana irimo iragenda igaragaza buriya hari n'ibihe ushobora guhura n'abantu mukanasengana Imana igakura n'imirimo ariko ntibazigere bakubwira ko hari ikintu cyabaye ibyo ni ibintu uribaza ibyo bintu ni ukuvuga ngo iteka ryose niba wowe uri profete uri umuhanuzi ukaba usenga ari ibyifuzo wakira by'abantu banyuranye bakagombye niba banatabawe bakagombye kugwa temonyaje uti rwose Imana yakoze imirimo utuwe mu n'umwuka w'Imana n'umwuka abadayimoni winjiye udashima yego kutamenya agaciro k'iby'Imana yakoze ni imbaraga z'abadayimoni zahumye abantu amaso ndetse zinica amaso yo kwizera yo kureba kure aho tutatinze tugaruke mu kiganiro imboni y'umuhanuzi ugize gutyo ejo bundi urahanuye uravuze ati ku mipaka mbonye abamarayika bahazengurutse bagize gute kugira ngo barinde u Rwanda ejo bundi tubona abantu barigaragambye ariko buriye hari iminsi ishizira ibyo bintu wenda tubiye ninge iminsi wenda ni umunsi wa karindwi yego mu bintu birindwi wavuze byagize byari bikaze ibya mbere ndibaza ko abantu babibonye hari n'abantu bampamagaye bari hirya no hino hari abampamagaye bari muri Amerika bampamagaye bari hirya no hino mu bihugu byinshi bambwira uti ibintu wavuze ngo byabaye ngiro nta n'ugomba mbizi kuko urumva umurimo wanjye ni uguhanura kandi numva guhanura nkwiriye kuguma mpanura Imana ishimwe cyane n'umurimo nkunda kandi numva mbyishimira ko Imana yashyizeho nk'umuhanuzi mbo ariko nanone nesezwa cyane no kumva ibintu tuvuga biba bisohora kuko muri ibi bihe usanga dufite abahanuzi usanga bavuga ibintu bagenekereza badapresisa ariko dukeneye abantu bapresisa bakarasa bakavuga ibintu ibyo bintu koko bikaba nimumbwira ati rero mu bintu birindwi bimwe biba birasohoye byantunguye cyane nanjye byantunguye ariko nanone byangaragarije ko
nyina bamarayika barahari aha koko nawe wabibonye harya uri urampaka no umupaka meze te ntago bizi ariko wasa kureba kuri YouTube kareba ariko nange nabibonye nabibonye abantu benshi ariko nkabona nyina bamarayika ko bahari barimo barinda buriya rimwe na rimwe akenshi abantu bakwiriye kujya bemera ko Imana ikorana n'abantu ndetse kandi noneho nibaza ko ibi bihe birasohoye kugira ngo noneho izina ry'abakozi izina abakozi b'Imana bakurweho igitutsi n'igisuzuguriro ni ukuvuga ngo Imana irimo irashungura irashaka gukwa n'abakozi bazima ndetse no guhesha agaciro abakozi bayo mu by'ukuri ndibaza ko iri ari imipaka yo muri Kongo ya igabanya wenda u Rwanda na Kongo ni ariko uribuka ko muri message twakoranye hari niyobokamana ndibaza twari niho hari buri butumwa iyobokamana ndibaza noneho biriya ni kimenyetso gikomeye Imana yagaragarisha abanyarwanda ko bakwiriye ahubwo no kurushaho kuyegera kuko ari namabanga menshi ari nibintu byinshi ntekereza ko abantu batazi bakagombye kumenya ariko bakabimenya biciye kuko bari kumwe n'abaprofete n'abahanuzi none urabona turi kwerekeza he ibi mu byukuri abantu bagize ubwo babahiye ubwoba bari kuvuga bati nubwo marayika bahageze ibyaha by'abari mu isi byaza gutuma bigendera rero bagikogo bari bagakomeza akazi bora ba marayika ndabonye ni benshi barenga ibihumbi bitatu bamarayika bari kuri buri mupaka ni benshi cyane kandi ico biba bigaragaza byakagombye kubera abantu akarorero byakagombye kubera abantu ikimenyetso gusa ko Imana nyine ibereye maso iki ibereye maso abanyarwanda ico ni ikintu babonye ariko hari nibindi bagomba kubona kuko Imana yari irahiye iravuga ngo nta jambo rituka mu kanwa k'abahanuzi rivuye ku mana rizijya rigwa hasi muri ibi bihe nagiye nakira message z'abantu benshi batandukanye ariko babanyabwoba bataragira ku rwego rwo gushobora kumva iby'Imana ivuga ngende umuntu uriho mu buryo bw'imitekerereze yanjye n'imibanire yanjye n'Imana ndi umuntu uriho ariko mpora niteguye no gupfa kandi nkabamba niteguye gupfira ibintu navuze cyangwa se Imana yampaye kuvuga kuko nge iyo mvuga nk'ibintu cyangwa se Imana impaye gutanga message ndo umuntu udatinya utagira ubwoba mu gihe cyose namenye ko Imana twaganiriye ubu iguhaye nk'ubutumwa ujyana ku mwami ukomeye w'igihugu bo ariko nanone se abami n'abantu beza ahubwo hari nk'abantu batoya mu myumvire mu buryo bw'imyizerere n'imitekerereze batarashobora kugira ku rwego Imana yabatuma ku mwami ariko ngiye nk'ubu kumpa message y'umwami ni ibintu bisanzwe n'uguhita nyimushyira kuko uwo mwami cyangwa se wenda tuvuge umwami n'umwami afite ahayoboye ariko ngiye w'ubwami nkorera ubwami bw'ubumana ngiye nkorera n'ukuvuga ngo ako kabara akantu gatoya mu bwami Imana itwaye ntago rero natinya kujya gushyira message umwami Imana yabwiye utigenda utange message ku mwami ubu ngubu ubona umwami n'umu president buriya president n'ubundi abari umwami ego buriya president abari umwami kuko burya ba afite inshingano zikomeye zo kurebera igihugu n'abaturage be ariko nanone narimo nge nkubwira nyine message none hapa imanutse n'ubu hano mu kiganiro genda ushire umwami message imana ubwayo yategura inzira yashyiraho uburyo bwo kugira ngo umwami message yimugereho yego kandi si rimwe ni nakenshi imana yagiye intuma ku bantu bameze gutyo kandi nkabashyira message yabo ndetse kandi bakayakira n'imana igakora imirimo ubu rero nyine urumva nge mpora niteguye igihe cyose mpora niteguye niba hari message imanutse bitewe nabireba ngomba kuyibagezaho mfa kuba nahawe itegeko na data uri mu ijuru unkoresha kuko Imana niyo ubwayo nge tubana niyo nge nkorera niyimpemba niyinyitaho niyirwana intambara zanjye no kuvuga ngo rero ubwami bw'Imana ntabwo ubwami bw'Imana bwantuma ku bantu bano basanzwe bari mu isi mu bwami Imana itwaye ngo nanirwe kubashyira ubutumwa kuko buri muntu wese abakeneye nta muntu n'umwe ku isi aba umwami
abe ibikomangoma abe nde buri muntu wese abafite ikibazo kirebana na hazaza ngo umuntu wagiye ukunda guhanurira aba president w'u Burundi cyane yego ubu uyu munsi imana iguhaye ubutumwa kuri president w'u Burundi babujyana nayo eh nabo umushyira kubera yuko umuntu wese uriho umuntu wese uriho yakagombye ubundi kubaho munsi y'itegeko ry'Imana niba Imana ivuze Imana yavuze nta numuntu kandi utakwiriye guhinda umushyira ni ishuri rwagize kuri uriya mu president awa hehe Burundi bon we ntabwo nonana nshaka kumuvugaho ari ibintu byinshi nkirimo ndakurikirana mu isi y'umwuka wenda nimbihererwa uburenganzira nzabivuga ariko ibyakiseke dora yo giseke dinyine biwe narabisobanuye ahubwo abantu bo ni babitegereze ko nta nubwo bizatinda kandi ntabwo Imana ifite umwanya wo kutubwira ibintu bitazaba kuko umwanya Imana ntabwo ibufite ahubwo Imana iyo mu kuyikorera kwacu intego yacu ya mbere ni ugufasha abantu bakamenya amakuru avuye kuri yo nkagisekedi rero ni ibintu bisanzwe kuba agiye kuzavaho ntekereza yuko kandi buriya mpanura ibintu nseka mvuga ibintu nseka ariko kuko ibintu njye mvuga ni ibintu bindimo njye hari njye njya ntekereza ko ndimwe mu buhanuzi gusa kuko mba numva Imana uburyo nazavaho ate mbo kuvaho kwiwe kuva uko azavaho ntago ari byo bintu nshaka gutindaho no gusobanuraho detail zabyo ariko ikintu kingenzi nuko nyine azavaho kandi nyuma yo kuvaho kwiwe azabaho ikindi gihe konga izamera nkaho itekanye ni guteza umuraba se Sipiriye rwose none se k'Imana ariyo ikenyiruza abami gakenyeza abandi Imana ishobora irimika ishyira umuntu ku bwami ishyira umuntu ku ngoma igamukura igashyiraho undi ishobora gushyiraho umuntu akamaraho igihe gitoya iyo kubwa inyungu zayo wigeze ubibona muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika warabibonye Donald Trump uburyo yamaze igihe gitoya si imyaka ine gusa we yashakaga gukomeza ariko buriya muri gahunda y'Imana ntago byari gukunda rero hari abantu Imana ishobora gushyiraho ku buyobozi kuko Imana niyo yimika kandi ninayikura ku ngoma burya niyo ibigira mu ruhare none se ko kuri gisekedi rero ni ibintu bisanzwe kuba none se ngo ko butina mushyigikiye bo ibya Putin ubona ko we ubwe ntabwo ashaka kugendera ubona ko niba gisekedi ashyigikiwe na Putin ubwo bose bari mu gatebo kamwe nyine n'abantu bombi ubwo ibihe byabo bari mu bihe bya nyuma ubwo ngubwo bombi mu byukuri ibihugu bidukikije urabizi buri gihugu cyose wagiye ukigeraho ihishurirwa ni rihe hishurirwa wagize ku gihugu cya Uganda ku gihugu cya Tanzania ku Burundi hanyuma turaza kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda uyu munsi dufite kandi ari naho hari icyicaro cy'abahanuzi ari naho Imana yicaye reka tuvuga ubundi abanyarwanda kera bajyaga bavuga ngo yirirwa ahandi yarangiza igataha mu Rwanda kandi umuntu ntago ajya hagacira aho yirirwa hagacira harara icyumba cy'umuntu kirubaho u Rwanda ni icyumba cy'Imana ya ni byiza cyane iyo uri umuhanuzi ubundi abahanuzi baba bafite network ikomeye ahubwo ishobora kureba no ku isi yose iyerekwa ryanjye ntago nyantekereza ko rigarukira hano bisanzwe kuko amakuru mpabwa n'Imana arakomeye cyane uribaza wenda nko ku Bagande bisanzwe Uganda cyangwa wenda Tanzania muri aka karere turimo ka East Africa ikiriho reka mbese naho mbihuriza hamwe
muri aka karere ka East Africa giye kuzabaho ibihe by'ububyutse kuko abantu benshi muri East Africa bamaze iminsi basa naho basinziriye bari mu gahuge ari nayo mpamvu hagiye habaho mu bantu benshi gucika intege ntibashobore kugumana ubusabane hagati yabo n'Imana muri Tanzania abantu benshi abakozi b'Imana bahari cyangwa se muri Uganda cyangwa se n'ahandi no muri Kongo no muri Kenya no mu Burundi ubona ko muri ibi bihe abantu benshi kubera ko gusenga byabananiye basigaye bitabaza izindi imbaraga z'umwijima kandi maze ibihe mbivuga ko hari ibihe bigiye kuzabaho Imana igatangira noneho gukora mu buryo bweruye mu buryo bugaragara kugira ngo noneho iki kintu cy'umwuka mubi ugenda ukorera mu bantu kuko ubona abantu benshi muri ibyo bihugu turimo turavuga benshi bagiye bacisha kugira ngo barunge imbaraga ndetse kandi iyo ureba usanga muri uko gucisha ngo baronke imbaraga usanga hari uburyo abo bantu byagiye nyine bibatandukanya n'iki n'Imana hakaboneka noneho umwuka wo kunanirwa no gucika intege kw'abantu ariko muri East Africa giye kuzabaho ububyutse bukomeye ndetse bushobora no kuzataka isi yose bukagenda bugafata isi yose kandi ubwo bujutse bugomba no guhera mu Rwanda Imana ishimwe amen Imana ishimwe cyane ni yo mpamvu rero iyo Imana itugaragariza iyo tuganira nayo ikagira ibintu itubwira hano ku isi bisanzwe cyangwa se mu bihugu bitandukanye hari ibyo Imana itubwira ndetse tukaba tubiza ariko ikaduha amategeko yandi tukaba tutaremererwa kubivugaho muri make rero hari nk'ibyo Imana yambwiye ntarashobora kuvuga nkirimo ndasengera bimaze nk'imyaka ahubwo ni nk'itanu nkirimo ndabikurikirana kandi kugira ngo nzarindire igihe cyo kuzabisobanura muri ibintu byinshi mvuga cyangwa se nsobanura cyangwa mbwira abantu mba nabiherewe itegeko n'Imana cyo igihe kiba cyageze ngo mbivuge ariko icyo navuga nyine muri ibi bihugu bisanzwe bitwegereye hagiye kuzabaho ubujyutse wenda ikindi no buryo Imana igiye gushyiraho undi muyoboro nanone muri East Africa uwo kugira ngo abantu babe abantu bakomeza gusengera umugozi umwe n'amahoro akarushaho kubaho buriya ibintu byose urimo uragenda ubona bigenda bisakuza biraho ntago bigifite igihe kinini ego nicyo navuga ya ndagira ngo nubundi dushimire abantu badukurikiye ariko tunavuge tugiye kwakira inama hariya bayita cogam yego iriya nama ivuze iki ku Rwanda urabona iriya nama isobanuye impinduka ibi ni ibintu Imana yagiye ivuga kuri iki gihugu n'amasezerano arimo arasohora kuko buriya nkunze kugenda mbivuga burya iki gihugu cyacu cy'u Rwanda gifite amasezerano akomeye iriya nama rero nayo ni igiye kuba hano ariko nk'impamvu z'ibimenyetso bikomeye by'uko Imana yagiye ivuga ko tuzakira abantu banini bakomeye muri iki gihugu bazajya bava mu isi yose bakaza hano mu Rwanda ntekereza ko rero iriya nama isobanuye ibintu byinshi icya mbere isobanuye inyungu mu bukungu bw'u Rwanda kuko hari ibintu byinshi biza kuko abanyamahanga nimba abantu baguma baza hano ntago baje gusa bazanye ubutunzi bwabo baje kwigira ku Rwanda ibintu byinshi kubera u Rwanda Imana yarugize inyenyeri kandi rugomba kuguma ari inyenyeri nubwo ruba rufitiwe ishyari n'abantu byo mpora mbivuga bisanzwe kuko buriya nanjye mba mfite abanzi ngubu hari abantu banyanga nawe hari abantu bakwanga badashobora kwishimira iterambere ryawe bashobora kubona ko hari ikintu cyiza cyakubayeho bakaba barwana intambara yo kubiburizamo
rero ubu hari umuntu ushobora gutinyuka kuburizamo cogamo oya nta bira ni ibintu biri confirm ni ibintu biri confirmed ni ibintu byarateguwe kandi byamaze no kwemezwa ni imana ubwayo nayo kandi yabigizemo uruhare ni imana yabigizemo uruhare kuko ntabwo amahirwe mbarako akomeye ku Rwanda cyangwa n'abanyarwanda bazungukamo ibintu byinshi iyo bireba rero iyo haje amanama nkari yakomeye mu gihugu aba ari uburyo bwiza bwo kugira ngo imana ikomeze ikore ibidasanzwe muri iki gihugu cyacu rero isobanuye iranama isobanuye ko hari igice cy'ubukungu u Rwanda ruzazamukaho mu bukungu hari impinduka zizabaho ndetse no mu gukomeza kumenyekana n'abantu bagakomeza kumenya u Rwanda ko u Rwanda rwakomeje kugira iki imbaraga no kwiyubaka kandi ari Imana ubwayo iri gukomeza kubigiramo iki uruhare kugira ngo irubere maso yego nta badayimoni ubona bashobora kuba bashobora kugira ibintu bahungabanya mu mitekerereze abo badayimoni kwamaze kubica twarasenze muri iyi minsi twafashe ibihe byo gusenga n'ubu kandi turacyakomeje gusenga kubera yuko buriya nkunze kubivuga ntabwo ntabwo ari amahitamo yacu kuba twaravutse twisanga turi abanyarwanda ni amahitamo y'Imana ni impamvu zikomeza Imana rero ni ukuvuga ngo dukwiriye kwikunda kandi dukwiriye gukunda igihugu cyacu kugisabira ibyiza kugira ngo gikomeze kirindwe kuko gifite amahoro kigize amahoro no kuvuga ngo mwe mwese twe twese nyina yo mahoro atugeraho no kuvuga ngo rero nta badayimoni bahari bashobora kubangamira iriya nama kuko Imana ubwayo yarabyemeje yego kuko badayimoni ntago bagihari kuri ubu twarabisengeye mwarabisengeye kuko ba ni nabwo wenda reka nse naho mbivugaho yagombaga no kuba na mbere urabizi igenda isubikwa buriya rero buriya n'abadayimoni bagendaga barwanya gahunda y'Imana yari iriho ariko ikimenyetso cy'uko abo badayimoni batsinzwe nuko iyo nama igomba kuba kandi ikimenyetso cy'uko ibaye nuko ibaye nta bindi bimenyetso bindi ubwo rero nuko uvuga ngo nta badayimoni bakigize ute bagihari kuko abarimo babirwanya bamaze gukurwa mu nzira niyo mpamvu igiye kuba iyo umunsi nk'umuhanuzi uhawe ijambo muri cogamo bakavuga ati tugutoye nk'umuhanuzi uhagarariye abandi hari abantu bo ku isi yose nirihe jambo wabwira kibajije umuntu ariko shaka kubaza kuko nkunda ko abahanuzi bakwiriye kuba baba ubundi ubutatu zaganira ikiganiro umuhanuzi na politique umuhanuzi na politique na politique ndese cyangwa tuvuge ku mukristo na politiki tuvuge ku bukristo na politiki cyangwa guhuzwa ku bukristo n'ubutunzi cyangwa se no kuba cyangwa se umukristo n'umusoro tuzavuga ku bintu byishye kuko mu ntego zacu za zirembo ryera dufite imico twita kwigisha dufite n'ikindi cyo n'indi ntego ya kabiri yo gukuza abantu mu buryo buri sipiricu gukura mu mwuka tugagira n'indi ntego icyo iyo dukunda nyine tubyita ngo education ariko nicyo twita wisdom and education no kuvuga ngo nukwigisha n'ubwenge n'ubumenyi ubwenge n'ubumenyi ku buryo abantu bazamuka bakamenya ibintu tugiramo ibintu bitekerereze yego bigahuzwa kandi abantu bubaha Imana bubaha Imana warabibonye ko habaye ikibazo muri ibi bihe sipiriye iyo babonye nk'umuntu w'Imana ashobora kuvuga ku bintu bisanzwe biriho biratambuka ku isi bashobora abantu bamwe na bamwe numva abantu bamwe na bamwe bashobora kwibeshya ko kuba umuntu w'Imana utari mwisi utari mwisi ngurebe ibintu bihari cyangwa se ugendere kuma Imana ntitubuza kuvuga kubiriho itubuza kwivanga noneho ariko nanone uko kwivanga nabwo ni ibintu nyine byo gusesengura ni ibintu nibyo tuziga niki Eliya yagiye abagira umwami Ahabu yego yaramubwiye ati Ahabu iki gihugu cyari gifite amahirwe kuko kigufite ariko ikibazo cyaje mu gihugu ni ikibazo cy'uko wakinguriye Imana nyinshi z'ibigirwamana atabantu kugeza ubwo bayoba
bayoba ntibashobore gukomeza ku muntu nibamenye imana ihabwa amaturo nibamenye imana yubahwa buri muntu wese wagiye azayagiye azarutuntu gutumana ati rero aho kugira ngo imana igomeze kugaye hamagara abo bahanuzi bazo bazaha baze hano tuvugane baze tuvugane none kwemeza imana imwe yo gusengwa mu gihugu ni iyi eh mu gihugu wo ntiyari yivanze muri politique yatanze inama muri politique yatanze inama muri politique yes kandi abantu barasobanukirwa ndetse banamenye iby'imbaraga z'Imana bamenye ibyo gukomera kw'Imana yabanaga nande na Iriya eh byo nokuri abantu badukurikiye kuri rembo ryera ni turacyarimo dusasa ariko tugiye kuzageza abantu ahantu tushaka ko bagera so icyo nishatse kuvuga rero iyo munsi baguhaye ijambo muri Chogam ikintu cy'ambere ari nkanje baba bavuze ati uzaza uvuge ma akajambo k'iminota 7 icy'ambere nabashimira ko baje icyakabiri nababwira amasezerano y'u Rwanda yego narubakundisha ntabwira ko rubamo imana mu buryo budasanzwe kandi